Eh. Kipe ya APR yatse akantu sasa. Atalizo kabisa. Ubwo rero nizera ko mumeze neza cyane aho muri hagiye hatandukanye, nizera ko mwamaze kwizera kabisa, mugakora subscription kuri page, ibintu bimeze neza cyane. Attention, turebe mpira utanga neza cyane. Chacha Mbanza Joshua, Mbanza Caleb Piton. Joshua yararitarinze, ni murumuna, ni mukuru wa Mbanza Caleb. Uwo bita Mbanza Joshua akaba ari mukuru wa Mbanza Caleb. Attention, zamuramo. Attention, turebe kira neza cyane kabisa kumwe na Denison Omenyo, Ometinho Maestro ni mugabo Franco Capitano. Attention, barafinda, zamuramo, tusamo twagira ubukiza mwana umupira kwa Maria. Hey, hey, hey. Attention, Kirinjo Gilbert Kajajaria. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Yego, nazuminge, komeza zuminge. Yego. What a player! Kirinjo Gilbert Kajeke azamura amakosi atarariya cyagutungura umuzamu twakiriwe mu kizamani. Yego. Mpira ukwisha kuvanamo. Ari kwikanda hariya, bagomba kumuvura sasa. Yego. Mbega umukinnyi, mbega umukinnyi, ye baba we! Mbega, mbega, mbega kipe bana we! Wale kamera cyangwa Epiala kabisa. Attention, attention, attention. Ubwo rero nizere ko mumeze neza cyane. Atatu, turebe umuzamu twakira umukiza Amani, bagenda bamwitaho hariya, bagenda bamwitaho cyane kabisa. Ewa, amaze kumera neza. Nizera ko rero mwagiye mukora subscription kuri page ya YouTube Ishoti TV, Nino TV, nizera ko hose muhareba neza. Attention, turebe mpira utanga neza cyane kwa Kiume, akina neza cyane Chambanza Crepo, akina neza cyane Nikotemo, kina neza Nikotemo. Attention, hagati mu kibuga, comeka pass. Attention, Nikotemo, cenga abantu babiri, hehe, kwirugarukira umuvandimwe Murangamirwa Serge. Sergio Murangamirwa akina neza cyane umupira rya sura kipe ya PRS. Reka tureruka Bosco, cenga umuntu hariya rumukara Bosco. Attention, Sergio yashakishaga Denis Ometinho kuri couloir, hari umupira ntiwamugeraho neza. Uwo bita Denis Ometinho, umupira ntiwamugeraho neza cyane hariya. Ubwo rero atari zo kabisa, atari, atari, atari. Attention, kipe ya Mazi ubona ko nayo iri kwasa kivuga uti: "Ebana, ibintu byo kumanuka wapi." Tutitaye ibyo bari kuvuga ngo by'imiteguro ibiki, naho ni ekipe yugarijwe mu by'ukuri, ifite amagaju, none ekipe ikomeye zose zirarwana no kutamanuka. Rero gukora ikosa cyane imbere ya kipe ya PRS, ebana, birahita bikujyana mu cyiciro cya kabiri, usanga amakipe nka Etoile de l'Est nyine zombi z'iburasirazuba byaba bibabaje. Na Bugesera yo yamaze kwikarifiya rwose, Bugesera yaciye impaka, ariko se ntawamenya. Attention, reka turebe akatabo atatu besom subiza kwa Murangamira Serge, akina neza cyane, subiza Bobo Mamadu Hamdu Muhammadu, acomeka pass mayinga, umupira warenga hariya, baramugisha, baramureka, umupira wamurengana hariya sasa. Atari, atari, atari. Rero match y'umuriro, match ikomeye, match ikomeye ku mpande zombi, haba ikipe ya APR FC, haba ikipe ya Muhazi United. Match yaboroheye n'aka na gato, match y'umuriro uvuze gutyo. Attention, Mugabo Jean Claude, team captain ni Mugabo Jean Claude, mpira kwa Nshimiyimana, kwa Aliyu Muswane, akinisha Nshimiyimana Yunusu, Yunusu Watara, Pavel, umuzamu Nshimiyimana amaye nka unangiye kubacangacanganya. Attention, Muswane, kinisha Ishimwe Mario, Mario Muriro, kina neza cyane kabisa Aliyu Muswane, kimwe pasi kwa Nshimiyimana Yunusu. Attention, ni Mugabo Jean Claude. Attention, ni Mugabo Jean Claude. Tambuka hagati mu kibuga. Imbere yitwa Abobo arasekura, tanga pasi hariya. Kwanza Karebu, mpira ukawuvanaho. Attention, Byume akina neza cyane, asubiza inyuma kwa Murangamirwa Satoma. Abavandimwe kipe comeka Pasco Jibril Watara, Je Watara banga amaguru hariya. Watara, attention, Jibril Maestro Watara ari kumwe n'umuvandimwe Mushashize Barabwiza. Attention, Shumani Kimepecho kina neza cyane kabisa, niyo n'uboneka Bosco subiza inyuma, ariko baragoboka umupira bavanaho. Ariyo Muswane arawumututira Ruboneka Bosco hagati mu kibuga. Attention, Bosco ariko agongana, agongana, agongana hariya. Atalizo bebe match y'umuriro. Attention, Rafael Karebu, Karebu Banza umupira kunya kwa Kiume Adam, Adam Muhammadu, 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 Muhammadu Seila kina neza, Seila akina neza, Seila uwo bita Mbanza Karama, uwo bita Joseph Sake akaba ari nawe umukinnyi ukomeye cyane, ntabwo ari mu kibuga kuri ngo ekipi ya Mazi United. Abakinnyi bakomeye cyane n'undi mutarama yambara 6 yavuye mu gihugu cy'u. Attention, ariko it's offside area. Ati mwarayemo nibyo. Match y'umuriro atarizo kabisa, mwitonze, mwitonze. Akina neza cyane uboneka Bosco. Attention, Bosco comeka pansa Shosho Ometinyo, Ometinyo na Maka Bosco hagati mu kibuga, kina neza cyane Tista Shosho Mike mwari mu mikino. Attention, Denis Ometinyo kuyawusinya ashaca Shimana Nosu Watsara mutega Saria. Coup franc ya ekipe ya APR, coup franc ya ekipe ya APR hariya kabisa. Attention, hehe, coup franc ya ekipe ya APR. Akira neza cyane Shimimana Inoso, Shimimana Inoso. Attention, ariyo munywa Suwane nabyo Jibe. Attention, Jibe barapita, arambika bo umuzamu twagira umukiza amana umupira araguruka, arawufasha awutereka ye baba we. Mugisha Jibe barapita yakatagamo Santa Shasha Jibe Watsana na Denis Ometinyaria. APR yatakano kiri ku kibuga, kiri ku kibuga ngaha sasa. APR, AP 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 AP, ikibuga ikinzira umuriro ikibuga kabisa. Hatari, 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 hatari. Rero ubwo rero ni uko gahunda zimeze. Ubwo rero rwose ebana ni uko gahunda zimeze kabisa. Mwari mu byiza, mwarimo imikino, nizera ko mumeze neza cyane. Mu gihe bari kugura umuzamu Amani, ndagira ngo murabona ko abafana rwose ba ekipe ya APR ni benshi, ni benshi, ni benshi ku bwitabire rwose. Stade Ngoma bayikubise, bayuzuye pa eba amatebo hariya eye abakire baparitse. Iyi match ni shano rero, iyi match niyo bakubwira ati eba nta kasa mutwe n'ishabiro, ninde ari bumanuke, ninde ari buze. Ubwo rero Urabona phone hafi ayikoresha mu bwiringo byawe. Ibyo byose rwose biraza guterwa na résultat. Attention, après on s'en Musaman atanga pasi kwa Mrangamirwa Serge. Attention, Serge, mpira utanga yuka cyane, ariko uwo mupira bakora ikosa hariya. Coup franc ya ekipe ya APR ya Muhazi United, nibyo Aliyo Muswana akoze amakosa, arafite umuntu wabita Aliyo Muswane akoze amakosa hariya cyane kabisa. Swanizo, swanizo. Ndimo ndabyumva. Hatari, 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 hatari. Kubera no kurangiza kari gahari muri buriya mu kirenge. Yaturebeye hanze umupira no guterwa n'ubundi na ekipe ya bamwita Pyume. Reka turebe bamwita Pyume Yuyune. Attention, turebe agiye kuba atera muri ya coup franc iri ahantu heza cyane. Umusifuzi iki, reka turebe amuheza karibu, ayikapingamo kongana umusore ku mupira. Ishimwe Pierre Mari arafata sasa Kisa Jose Maika ati ni kona ekipe ya Muhazi United, ati awufatiye inyuma, nibyo kona ya. Amaso United Kicukiro International, Rifan International kabisa, International Rifan kabisa, Kicukiro. Bana, hatari hatari rero, hatari zo, hatari zo, arayipasa kanta ekipe ya PRFC. Reka turebe Mamatura Milika acomeka pasi, umupira mipira umupira mipira ninde? Ni Joseph Karansi. Attention, turebe umupira ukina neza cyane na Mamatura Milika. Attention, Denison Etina asubiza inyuma hariya kabisa, Maestro Arisone kora pita, baratangira timu, kapiteni Mugabo Jean Claude. Attention, Jean Claude ari kumwe niyo mugabo Jean Claude, cenga abantu hariya. Attention, Claude niyo mugabo birasa Bosco kemera pasa Mijo Jide Kajete arawukoresha iki? Nyangwanzima mayi nka pasa cetaria, hatari hatari, ayizamura mu gihe baba wenyine. Woroshya hasi, woroshya hasi, kamera bariho.